Beneza, mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha, n'umwanya tubagezaho amakuru akabaza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Umwarimu witwaga Kalisa yahiriye mu nzu yabagamo ni mu Gitega mu karere ka Nyarugenge, aho yapfanye n'umwana w'igihe yari arimo gukosora ibizamini. Nawe nyuma yo kumara amezi asaga atanu arara hanze, umuturage witwa Rukumbuzi Eric w'imyaka 50 utuye mu murenge wa Kigali wo mu karere ka Nyarugenge aratabarizwa n'abaturanyi be kugira ngo abe yabasha gukurwa muri ubuzima mu mushariri yabamo. Hanze y'u Rwanda turaza kubabwa ko Perezida wa Afurika y'Epfo Cyril Ramaphosa yavuze ko urugomo rwibasiye iki gihugu rwari rwarateguwe mbere, avuga ko ibi ari igitero cyagabwe kuri demokarasi. Naho mu magambo ye ya mbere mu ruhame kuva imyigaragambyo yo kurwanya ubwami yatangira mu kwezi gushize, umwami Heswatini Muswati wa gatatu yavuze ko abigaragambije ari ba Satani. Ikaze mu makuru ku buryo burambuye, na makuru mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola, ndi kumwe na Jeff Niyonzima ku buhanga bw'ibyuma, tubahaye ikaze. Reka mbibutse kandi ko aya makuru yo kunyura live ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook na YouTube hose ni BTN TV Rwanda. Mu gihe ibyemezo by'inama y'abaminisitiri bivuga ko amasoko yemerewe gukora muri ibi bihe, umujyi wa Kigali uri muri gahunda ya guma mu rugo, abacuruzi ndetse n'abajya guhaha baratabaza kuko bari kubuzwa gutambuka. Byinshi kuri inkuru na mugenzi wacu Ndahiro Valensi Papi. Oya baba ari kuduhotera kandi bikuhaha byemewe, ni kuko nago twaba turi muri guma mu rugo ngo twicwe n'inzara, kandi umuntu afite n'icyo gihumbi yakagombye kujya kuguramo utwo tuboga two kuba yarisha n'ubugari afite mu nzu. Nk'uko byemejwe n'inama y'abaminisitiri yateranye tariki 14 iyobowe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika, hagafatirwamo ibyemezo by'uko umujyi wa Kigali ndetse na tumwe mu turere bashyirwa muri gahunda ya guma mu rugo guhera kuri iyi tariki ya 17 z'ukwezi kwa karindwi 2021 mu rwego rwo gukomeza guhangana n'icyorezo cya COVID-19. Iyi gahunda yatangiye gushyirwa mu bikorwa, ariko ibyemezo by'inama y'abaminisitiri bikaba byari byatangaje ko abakora ubucuruzi bijyanye n'ibiribwa n'amasoko bikomeza gufungurwa kubahirijwe amabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19, hagacuruza 50% by'abasanzwe bagana muri iryo soko aho bazagenda basimburana. Ariko kuri uyu munsi wa none, bamwe mu bajya guhaha bavuga ko barimo kubangamirwa n'ikibazo cy'uko barimo gukomwa mu nkokora n'inzego z'umutekano, aho umutekano wakajijwe mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali, gutambuka ku bapolisi cyangwa se abanyerondo bikaba ari umukoro ukomeye cyane. Kubera yuko bari kuvuga yuko amasoko agomba gufungura y'ibyo kurya, bagomba no kutureka tukabasha gutambuka tukajya guhaha ibyo kurya kuko ari ryo tegeko batanze. Oya baba bari kuduhotera kandi bikuhaha byemewe, ni kuko nago twaba turi muri guma mu rugo ngo twicwe n'inzara, kandi umuntu afite n'icyo gihumbi yakagombye kujya kuguramo utwo tuboga two kuba yarisha n'ubugari afite mu nzu, cyangwa se n'ubwo bugari bwaba nabwo, hari ukuntu ujya mu isoko ukahasanga nk'igitoki cya makeya kandi cya gihumbi cyakagombye kuvamo icyo gitoki. Usibye kuba ibi bivugwa n'abajya guhaha, n'abacuruza mu masoko bavuga ko kwijya gucuruza birimo kubavuna cyane, aho birimo gusaba ko babanza guca izi nkerera mu cyamo kugira ngo babe babasha kugera mu masoko bacururizamo. Natwe kugira tugera ngo abari ikibazo ubusanga nk'ubunakobe nageze ahangaha nka saa 12 ahubwo ndi kuhagera amasaha 2 kubera uca mu nzira gutangira ngo subirayo ngaha ngo ntabwo byemerewe kugenda. None se umuntu azaduhahira yaciye, urumva nicyo kibazo dufite. Barekuye abantu bagatambuka, wenda twakongera tukamera neza. Twebwe turi kuza twagera mu nzira tukahura kuza nyine bikaturushya, kandi twanagera hano n'abakirani tubabone kubera ko baba babashubijeyo. Rero n'izo mboga n'imizi turi guhura nazo, turi kuza tukababwira ko tugiye gucuruza, bamwe bakabasubizayo abandi nyine bakabareka. Umukiriya wari buze kutugurira agasubirayo, yasubirayo rero ugasanga imbuto ziratuboranye. Ari nacyo bamwe bashingiraho bavuga ko abacuruza ibibora birimo imbuto ndetse n'imboga bavuga ko kuri ubu ngubu bamaze guhura n'igihombo gikomeye cyane ku ruhande rwabo. Abakiriya nyine ntabwo bazi munsi bacaye ko mu nzira baraza bakabatangira, kandi nanone tugakora mu mashifuti tuba dufite n'ibintu byangirika, nta kuntu umuntu atagira ubwoba. Kubw'ibyo murasaba iki? Turasaba nyine ko barekura abakiriya nyine bakajya batambuka. Nk'umucuruzi icyo wakifuza ni uko yabona abakiriya baza, wenda iyo metero nawe utayishyiramo kuko twese biratureba.
Suri kwa kama ni mara abacuruzi gusa n'abakiriya barimo nawe. Cyifuzo cyacu rero cyane byinshi umuntu yakifuza. Ariko nyine tugendeye nk'uko ibihe bimeze bareka abakiriya bagatambuka, si byo? Metro yo twakomeza tugashyiramo. Njye cyifuza mfite mushobora kudukora ubuvugizi mudusabira ubuvugizi kugira ngo bajye bareka abantu baze baduhahire bongere basubireyo. Kugira ngo imbuto ibintu bakeneye nk'uko abaturetse ngo tubicuruze bibashe kubageraho. Tuza hano kugira ngo ducuruze noneho babandi bari mu rugo izi mbuto bakeneye zibagereho cyangwa se n'ibindi n'ibiryo wenda byo bakeneye babibone, ariko iyo babashubijeyo ntabwo bya bindi bibageraho. Usibye abacuruza imboga n'imbuto barimo kurira, abandi banavuga ko ibijyanye n'ibiciro badashobora kubizamura ngo nubwo kubona babagurira nabo ari ikibazo cy'ingutu. Oya, ntabwo byazamuka kubera ko n'ubundi inzira zirafunguye zibizana. Byanga byakunda n'ubundi ntabwo bizazamuka kuko n'abantu bahari, abantu bari mu rugo. Ibiciro koko nibyo muri guma mu rugo y'ubushize hari igihe yagezemo birazamuka, ariko ubu ngubu rwose ubu byabaye bisanzwe, ntago ibiciro byigeze bizamuka. Nubanga ibiciro byagumye uko byari biri nta cyahindutse. Ucuruza iki? Nge ncuruza kawunga. Ku munsi w'ejo niho baguze, bagura ari benshi, urumva bari biteguye kujya muri guma mu rugo, ariko ubu ngubu ntago bari kugura, nyine haraza umwe umwe. Aho bwakire nta mukiriro urakira? Kuva bwacya ntago maze kwakira abantu nka batatu bonyine. Mukaneza Asma ni umwe mu bayobozi bahagarariye isoko ry'abahoze ari abazunguzayi Nyabugogo. Aragaruka ku kijyanye no kuba hari abacuruzi barimo gukomwa mu nkokora n'inzego z'umutekano ngo dore icyo bagiye kubafasha. Nitwa Mukaneza Asma, nkaba ndi umwe mu bayobozi b'iri soko rya Ejo Heza Maketi ry'abacuruzi bahoze bakorera mu muhanda. Abacuruzi bacu twari tuzi ko batari bubafate, ariko urabibona mu isoko harimo abacuruzi bake cyane, bagiye bahura n'ikibazo cyo kubabaza amabaji. Twe twari tuzi ko amafakture cyangwa ibyo basanzwe basoreraho mu muhanda bari bubyemere, ariko nk'ubuyobozi icyo turi kubakorera twabashakiye umutekinisiye ugiye kubakorera amabaji abemerera gutambuka mu nzira yemeza ko ari abacuruzi bacuruza ibiribwa. Aha kandi yaburiye abacuruzi abasaba ko batagomba kugendera muri uyu mutaka w'uko bari muri gahunda ya guma mu rugo, babe babasha kuzamura ibiciro by'ibicuruzwa. Tumwe naho abacuruzi nubwo kwitwararika cyane, nibarebe ngo ibicuruzwa byahenze, nibarebe icyo bari burebe, barebe ngo niturarane ibicuruzwa byacu birapfa. Bacuruze ku biciro byo hasi, nibahombye imari, ariko nibanunguke cyane kugira ngo babashe kubona abake babigura. Kuri uru ruhurirane rw'ibibazo by'abajya guhaha ndetse n'abajya gucuruza bagakomwa mu nkokora n'inzego z'umutekano, turacyagerageza kuvugana n'inzego zitandukanye, haba ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali cyangwa se polisi. Ubwo baragira icyo badusubiza kuri iyi ngingo, tukaba tuzabigarukaho mu makuru yacu ataka. BTN TV mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi. Mugenzi wacu Ndahiro Valensi Papi, reka twerekeze mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Ruhango. Abajenti bacururiza muri uyu mujyi wa Ruhango binubira ubujura ngo bwa hato na hato bukomeje kuhakorerwa, ibyo bita kubatuburira bagatunga agatoki inzego z'umutekano, kuko ngo iyo baberetse abo babibye bahita babarekura, ndetse n'ibyo bibwe ngo ntibabisubizwe. Byinshi kuri inkuru na mugenzi wacu Mahoro Samson. Ahagana mu saa sita mu karere ka Ruhango rwagati mu mujyi wa Ruhango, nibwo umusore yafashwe akekwaho gutuburira umwajenti amafaranga ari 75,000. Uyu musore wahise ashyiramo bugera akirukanka, yaje kwirukankanwa n'abasore kugeza ubwo baje kumufata batangira kugenda bamukubita bamusaba kwishyura aya mafaranga. Uyu musore akimara gufatwa yahise ahakana ko aya mafaranga ntayo yigeze atubura, maze tumubaje icyari gitumye yirukanka atubwira ko ngo ari umuntu wari umushikuje telefone ibyatumye n'abashyiramo bugera akirukanka, kuko ngo nawe byamutunguye abonye bamwirukankanye. Ari kuvuga ngo muhaye message wampaye 75,000 njyewe bafashe telefone indi nari mfite, urumva nari mfite telefone ebyiri, imwe yari yanze ngo kanagwa abibonye, ahubwo so nari nkurikiye wumvaebanjanye telefone indi nari mfite message ndayi message ni za message bohereza zimwe baba bafuadinze bavuga ngo abantu kumwe umuntu aza kubikuza
agahita yohereza message we nica akoresheje na message ngiye nyikoresheje amafaranga ndayamuhaye yirukanka yirukanka abantu bamwirukanka bavuga yuko ngara amanyanga bakunze gukoresha babatubuzi aho usanga bakunda gutubura abagenti bacuruza amasosiyete atandukanye bamwe mu bage na BTN TV batubwiye ko ngaba batubuzi babamereye nabi kuko ngo baza bakagutuburira ugashiduka amafaranga wayabahaye ibikarangira urira yo kwarika aba baturage bavuga yuko ngari rigiye babafata babashyikiriza inzego z'umutekano bikarangira ngo nabo babarekuye dukunda kuba rwose ntago rwamba babwira iradukunda protogene niwe watuburiye amafaranga agera ku 175 ari kavuga yuko ngatari ubwa mbere atuburiwe n'aba batubuzi agasaba yuko inzego z'umutekano zagira icyo zikorera aba batubuzi kubera ngo bahora babatwara amafaranga yabo ya buri munsi ariko ngo ababajura babashyikiriza inzego z'umutekano ikarangira barekuwe kandi ngo n'amafaranga yabo nibayasubizwe bari banki by'ibihumbi 60,559 na magana aba bantu ni ishyirahamwe usanga amasimukadi bakoresha atababaruyeho simukadi baba bafite ni simukadi zibaruye ku bakecuru cyangwa abasaza ugasanga ni nk'abantu bapfuye bakoresha zino simukadi n'ingi yakoresheje ntagi mubaruyeho kuko iyo nari mfite muri kano gatelefone agatelefone kiwe nakagura ingezi niza baba bafite yiwamara kubafata aho nubavumbuye bagahita biruka ubwo rero twifuzaga yuko rwose bino bintu abantu babikurikirana abayobozi babishinzwe bakabikurikirana byari bimaze iminsi byaracogoye ariko biragaragara yuko byagarutse icyo twifuza rero nuko badufasha bakajya bagira nashaka mbwira mwena nimero y'umuntu navuze aka kanya Imana ikubabarire uncinjije ku mayumbi byawe 75 ariko ni amafaranga arakubeshera izina ry'Imana urambeshye gusa ubwo twakoraga iyi nkuru uyu nguyu bise umutubuzi nibwo yatangiye kwemera ko ngaya amafaranga yabaha kuko ngo kujyanwa gufungwa ngo bakihangana aya mafaranga agahamagara umubyeyi w'akayaba ariko benshi bavuga yuko ngo ari amayeri bakunze gukoresha n'uyu nguyu ngo bari guhamagara aba ari umwe muri bo ngo bari gukorana nabo ibyaje gutuma bamugeza kuri sitasiyo ya polisi mu karere ka Rwango kugeza aya magingo akaba ari afungiwe hano mane ningira kukuvugisha hano kuri rote kiwe bari bamfashe banshinze 75 ngiye nari mvuzeho kugira ngo ngiye gufungwa tuzana unyishyuriye amafaranga imbere y'Imana ngiye ndaza kuyakwishyura cyangwa uyazana udusange hano munsi yo kuri sitasiyo hano yahoze n'ukuri kw'Imana rwose ngiye gufungwa nzira ubusa kandi ntago ndi igisambo nese remera kwishyura igitari ngo 75 n'ukuri kw'Imana ngiye bakwishyura ngo bari kunjyana kuko bararikodinze ngo bisanzwe bibaho ngo mu buzima ngo bamfunge kandi n'izina ry'Imana ntago ndi igisambo urabizi ahoze mbabarira rwose ho kugira ngo ngiye gufungwa nibwo bwambe ngiye gufungwa mbabarira ndakwinginze mbabarira ngwino umuhe nayo ufite ngo asigarane ibyangombwa yenda byerekana ko yasigara umuntu ariko mu gushaka kumya byinshi kuri iyi nkuru BTN TV yavuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa murenge wa Rwango butuma ubaze byinshi kuri aba batubuzi bibasiye muri uyu mujyi wa Rwango aho abajenti benshi bakunze gutaka bavuga yuko bakunze gutuburirwa n'aba batubuzi ndetse bashyikirizwa n'inzego z'umutekano bikarangira ngo barekuwe kugorora ni uguhozaho ntabwo twavuga ngo barafatwa bakagaruka uragenda ukigisha ukibwira ko abantu bakize ejo bakagaruka akamara icyumweru kimwe bibiri bitatu bamwe bakongera bakabigarukamo n'ubundi tugomba guhozaho twigisha nicyo kibanza hanyuma bavuga yuko bafatanwa ibintu ntibigaruke ndetse ntabwo nkizi cyaba ari ikibazo ubwo ndabikurikirana menye uko bimeze icyo dusaba abaturage ni kimwe ikintu bita ubushukanyi ubushukanyi abantu baza umuntu aza akagushuka ntagutuburira kumva ko umuntu ari bugutuburira amafaranga ibyiza wayabona ari uko wayakoreye hanyuma ikindi nababwira buri wese nabi ijisho rya mugenzi we batangira amakuru kugiye kugira ngo tubafashe gukemura ibibazo bihari ariko kugeza ubu ntabwo ari ikibazo kidasanzwe cyane nabyumviseho ariko nanone hari icyo umuntu akwiye kubisoza ibyo navuze na kare umuntu akwiye kuba mu by'ukuri aba amaso ku bijyanye n'umutungo we umuntu araguha mesaje akakubwira ngo nkoherereze amafaranga ongera uyanyoherereze banza usuzume neza koko niba
Hirya no hino mu gihugu hakunze kumvikana abajenti benshi bataka, bavuga yuko ngo hari bamwe mu batubuzi bakunze kubatuburira. Imwe na rimwe wari ufite igishoro, wacuruzaga amayinite cyangwa se agatanga amafaranga, bikarangira asubiye ku isuka. BTN TV mu mujyi wa Ruhango, ahafatiwe umutubuzi atuburira umwajenti amafaranga arenga 75,000. Nge ndi Mahoro Samson, ndi mu mujyi wa Ruhango mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo. Arakoze mugenzi wacu Mahoro Samson. Katugaruke hano mu mujyi wa Kigali, uko umunsi w'ejo kuwa gatanu umwarimu witwaga Kalisa yahiriye mu nzu yabagamo ni ku Gitega mu karere ka Nyarugenge, yapfanye n'umwana w'igihe yari arimo gukosora ibizamini. Mu gihe umugore wa nyakwigendera wese hagira ihungabana maze ajyanwa ku bitaro bya Muhima. Byinshi kuri inkuru na mugenzi wacu Celeste ntawirusha amaboko. Gitondo cyo kuri uyu wa gatanu nibwo inkongi y'umuriro yibasiye urugo rw'umuturage witwa Kalisa Claudie usanzwe ari umwarimu wigisha mu Ruhango ari mu karere ka Ruhango mu majyepfo y'u Rwanda, ariko akaba yari ari mu rugo yarimo akosorera ibizamini. Intandaro y'iyi nkongi yahitanye ubuzima bw'abantu babiri ni ukuvuga nyiri urugo uyu Kalisa ndetse n'umwana we, bivuga ko ari mu kigero cy'imyaka 14, byatewe n'uko ngo abana bafashe ikibiriti ubundi barasa umwambi bakongeza kuri matera. Ibi byaje gutuma inzu yose ikongoka. Gusa aya makuru yabaye nk'impamo twayamenye nyuma, kuko abaturage mbere bo tuganira iyi nkongi ikimara kuba, bo bamwe bavugaga ko byatewe n'insinga z'amashanyarazi, abandi bakavuga ko byatewe na gaze, abandi bakavuga ko ari imatera biteye, nk'uko tuganira babidusobanuriraga muri ubu buryo. Twabonye umuriro uzamuka, umwotsi uzamutse tuza gutabara bisanzwe. Tuhageze dusanga umuriro urimo urakana hose, kumara kwaka twasanzemo iki cyumba kirimo abantu bahiye, harimo umuriro mwinshi cyane, ariko twari tuzi ko harimo abantu. Tubanza tuzimya ku byumba byegereye amadirishya byose hano ngaha. Nubwo tugeze hano ngaha kizimyamwoto ije, dusanga harimo abantu bahiriyemo. Ubwo ngubwo turakomeje turazimya, twari dutegereje polisi. Ngo ni umwana yari arimo acana gaze, arangije urutoki rurashya ahita akubita gutya, biragenda bifata kuri matera, bifashe kuri matera bifatana bihita bizamuka hejuru. Njye niko mbyumvishe, nibwo nyagera kuko ntuyemo hano hepfo. Ni umwana wari urimo gucana igaze, bitewe na gaze. Inkongi ukuntu twabyumvishe, ngo mama we yari asize yatetse ibishyimbo hanze agiye ku isoko, usiga umutware waryamye n'undi mwana mutoya, ubwo undi yari ari kureba filime ari kuri matera ngo arasa umwambi, matera ihita ifatwa, inzira ihita ishya gutyo. Nuko twabyumvishe. Inkongi ku kintu cyakiteye nuko bise bikora siriko n'amasinga, niyo mpamvu ntago ari gaze. Uriya mwana yavuze ko yari ari kumwe na murumuna we, noneho bacana umwambi kuri matera, matera iraka, matera yatsewe ahita agira ubwoba aravuga ati papa arankubita, ahita asohoka yirukanka. Ese rero yari ari muri saro ngo hari ibintu yakosoraga, ntiyamenye ibyabaye. We yashidutse umuriro inzu yatse n'umwotsi waje, ntiyamenye ibyo ari byo. Ashobora kuba yari umwarimu kuko umwana yambwiye ko yari arimo akosora ibizamini. Amakuru y'impamo nayo twahawe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Kinyange muri uyu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge, Madame Musanabera Elise, wadutangarije uko bamenye iyi nkongi y'umuriro ndetse n'uburyo batabaje cyangwa se bahuruje n'icyayiteye n'abahaguye. Ku isaha ya saa yine ishyira saa yine n'igice nibwo twabonye umwotsi ucumba, tuza gutabara kuko abaturage bahamagaraga bavuga bati hari ahantu umwotsi urimo gucumba, bigaragara ko ari nk'inzu ihiye. Tuhageze dusanga koko ni inzu ihiye, tugerageza kuzimya biranga, tunahamagara kizimyamwoto, ariko abaturage bagerageje. Gusa ku bw'amahirwe make hari harimo abantu babiri, umubyeyi wo muri urwo rugo, umupapa n'umwana we mutoya, bahiriyemo bitabye Imana. Umwana wabashije kurokokamo wasohotse twavuganye, atubwira ko yari arimo akina na murumuna we, hanyuma barasa ikibiriti batwika matora. Uwo nguwo abonye matora ihiye aravuga ati papa arankubita, ahita asohoka yirukanka asa nk'uhunze, atinya ko se yaza kumukubita, ari nacyo cyatumye arokoka. Ise nawe yari yicaye muri salo arimo akosora ibizamini kuko n'umwarimu, ntiyamenye ibyabereye aho inyuma mu cyumba. Ubutumwa bwo duha abaturage ni ukwigisha abana, bakababwira iby'inkongi y'umuriro, bakabigisha ko bakabereka ibikinishwa n'ibidakinishwa.
tunihanganisha uyu muryango ubuza abantu harimo umumama wo muri uru rugo usaba ntimuhamusanze kuko yahungabanye twese tumujyana kwa muganga ku bitaro byo kumuhima. Nk'uko uyu muyobozi w'akagari yabivuze, umugore muri uru rugo no kuvuga umugore nyakwigendera we yahise yahura n'ikibazo cy'ihungabana ubundi bahita bamujyana ku bitaro bya Muhima. Uru rugo rwarimo abantu bane harokotsemo akana kamwe n'uyu nyina ubundi uyu mwana ndetse na sebo bahita bitaba Imana. Inzego zitandukanye zari zahuruye arizo umutekano ndetse n'iz'ubuyobozi bose baje kureba uburyo bazimye inkongi ndetse n'ubutabazi bw'ibanze bakora ariko bibi by'ubusa. Ubuyobozi bw'ibanze bwakomeje busaba abaturage by'umwihariko abakuru kugira inama abana kubabwira ko ari bigomba gukinishwa ndetse n'ibidakinishwa ko nk'inkongi y'umuriro nta kuyikinisha uretse gutwara ubuzima bw'abantu inzu n'ibindi bitandukanye bihatikirira. Ku nkongi y'umuriro yabereye ku Gitega igahitana abantu babiri nari Celestin na Wirusha Maboko BTN TV. Naho Minisiteri y'Ubuzima hano mu gihugu cy'u Rwanda yarayitangaje ko abantu 10 bahitanywe n'icyorezo cya COVID-19. Ibi byatumye umubare wamaze guhitanwa n'iki cyorezo kuva cyagera mu Rwanda ugera kuri 626, mu gihe abanduye masaha 2827. Abantu bishwe na coronavirus kuri wa gatanu n'abagore bane harimo w'imyaka 79 w'imuhanga, wa 59 mu karere ka Rubavu, w'imyaka 50 mu karere ka Rurindo ndetse n'w'imyaka 45 mu mujyi wa Kigali. Hakabamo kandi n'abagabo batandatu harimo w'imyaka 82 mu karere ka Nyamagabe, 79 w'Imusanze, 73 w'Irutsiro, 66 mu karere ka Gicumbi, 41 warutuye mu mujyi wa Kigali ndetse n'uw'imyaka 27 warutuye mu karere ka Rubavu. Abarwayi bashya 927 babonetse mu bipimo bijya ku 8,127 byafashwe. Ibi bikaba byatumye umubare wamaze kwandura mu Rwanda ugera ku 52,552, bakaba barakuye mu bipimo bigera kuri 1,762,000. N'ibipimo 774 bimaze gufatwa kuva muri Werurwe umwaka ushize 2020. Masaha 24 yashize kandi hakiza abarwayi 732. Ibi byatumye umubare wamaze gukira bose ugera ku 37,210 ndetse abarwayi bagera ku 14,716 barimo 74 barembye nibo bakirwaye bakiri kwitabwaho n'abaganga. Kuri ubu mu Rwanda amaze gukingirwa abantu bagera ku 46 n'abantu 4 kuva ibikorwa byatangira ku wa gatanu Werurwe uyu mwaka, barimo abagera ku 2639 bakingiwe ku munsi w'ejo ku wa gatanu. Tukomeze twirinde coronavirus. Ikaze mu makuru avugwa hanze y'u Rwanda na makuru tugiye guhera mu gihugu cy'Afrika y'Epfo. Perezida Afrika y'Epfo ariwe Cyril Ramaphosa yavuze ko urugomo rwibasiye iki gihugu rwari rwarateguwe mbere, maze avuga ko ari ibitero byagabwe kuri demokarasi y'iki gihugu. Umubare wamaze gupfa wazamutse ugera ku bantu 212, biyongereyeho hafi 100 ku munsi w'ejo ku wa kane ndetse no ku wa gatanu nk'uko leta yabitangaje. Mu ruzinduko bwana Ramaphosa yagiriye mu ntara ya KwaZulu-Natal bwana Jacob Zuma avuka akaba ari naryo zingiro ry'uru rugomo, yagize ati biragaragara neza ko ibi bikorwa byose by'imidugararo no gusahura byashishikarijwe, ati hari abantu babiteguye banakora ihuza bikorwa ryabyo. Perezida Ramaphosa yavuze ko iyi midugararo hari ukugerageza gushimuta demokarasi ya Afrika y'Epfo, aho yabwiye abamushyigikiye ko abayiteguye batahuwe ariko ntiyagira andi makuru harenzaho, yongeraho ko ngo bagiye kubafata. Muri KwaZulu-Natal benshi bakomeje gutonda imirongo bashaka ibyo kurya rimwe na rimwe kuva mu masaha ya kare mu gitondo kugira ngo bagire na bike babona, ndetse iki cyumweru gishize cy'urugomo muri iyo ntara cyasize imihanda yangiritse cyangwa ifunzwe n'abateza imidugararo, kandi leta irashaka ko kuhageza ibiribwa bitabangamirwa nk'uko byavuzwe na Minisitiri wo guteza imbere ubucuruzi buto. Ijambo ry'iminota 30 ryanyuze kuri televiziyo nyuma yaho ku wa gatanu bwana Ramaphosa yavuze ko nta buke bw'ibiribwa buhari cyangwa ubw'ibindi byankenerwa, ashishikariza abaturage kudata umutwe bahihibikanira guhaha.
yavuze ko kandi abantu barenga 2500 batawe muri yombi bakurikiranyweho kugira uruhare mu midugararo azashishikariza abaturage ba Afrika y'Epfo kwishyira hamwe. Yagize ati "Nitwishyira hamwe ntabwo umutsi cyangwa urugomo bizatinda muri iki gihugu hati turi mu rugamba rwo kurwanira demokarasi yacu itegeko nshinga ryacu imibereho yacu ndetse n'umutekano wacu aturu ntabwo ari urugamba dushobora kuba twakemera gutsindwa." Imyigaragambyo yatangiye mu cyumweru gishize nyuma y'uko Jacob Zuma yishyikirije polisi ngo atangire igifungo cy'amezi 15 yakatiwe kubera gusuzugura urukiko. Abashyigikiye Jacob Zuma bakiranye uburakari bwinshi ifungwa rye bafunga imihanda minini ndetse basaba ko ubuzima buhagarara basaba kafungurwa ndetse iyo myigaragambyo yaje kuvamo imidugararo iri ku rwego rwabonetse gake cyane muri Afrika y'Epfo. Ibikorwa by'ubucuruzi mu nzego zitandukanye byarasahuwe biratwikwa ndetse stasiyo z'ibitoro zimwe ziratwikwa mu mijyi yo mu ntara za KwaZulu Natal na Gauteng aho hiyi iri mu mujyi munini wa Johannesburg. Naho mu magambo ya mbere mu ruhame kuva imyigaragambyo yo kurwanya ubwami yatangira mu kwezi gushize umwami Heswatini Muswati wa gatatu yavuze ko abigaragambije ari abakozi ba Satani. Yavuze ko igihugu cyasubiye mu buzima busanzwe maze atangaza ko washyizweho ikigega cya miliyoni 35 z'amadolari ya Amerika yo gufasha kwishyura ibyangiritse ku bintu byangiritse mu myigaragambyo. Nibura abantu 50 bapfiriye mu mvururu zabaye muri Eswatini igihugu cyo muri Afrika kikigendera ku mahame ya cyami. Kwa gatanu abapolisi barashimye uko iryana kubigaragambyaga baharanira demokarasi mu mujyi wa kabiri munini ari wo uzwi nka Manzini. Abashyigikiye abatavuga rumwe n'ubutegetsi basabye ko habaho imyigaragambyo n'ubwo umwami Muswati wa gatatu yatumiye mu nama yo kuganira ku bibazo byabo kugira ngo bibashe gushakirwa umuti. Aha ni na udusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Nshimira Jeff Nyonzima ruri ku buhanga bw'ibyuma. Reka nkomeze kubararikira gukomeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye. Bibutsa ku isaha saa 10 byari amakuru hari bagezweho ndetse ku isaha saa 3 hari amakuru ku buryo burambuye ntimuze gucikwa. Tukomeze twirinde COVID-19 hadukaraba intoki n'amazi meza n'isabune twambara agapfukamunwa tugapfuka n'amazuru ikindi tugashyira intera ya metero hagati y'umuntu n'undi kugira ngo ntabe ari njye wandura cyangwa nkanduza abandi cyorezo cya COVID-19. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola Imana ikomeze ibarinde.